ntabwo ari ikibazo uzabaza abandi nabo bafite izo nshingano. Iyo udahereye aho ngo wivure iyo ndwara wowe, wibaze wishakemo ibisubizo by'ikibazo ufite, nta wundi wabikuvura. Iyo ndwara tugomba kwivura nk'abantu, nta wundi wayituvura. Niba utuzi inshingano ufite wahawe uko bikwiye, inshingano ufitiye igihugu, ingaruka zabyo zo zirahari kandi ziri no kuri wowe. Indwara wavurwa n'abandi ni ikibazo ushobora kuvuga uti ariko iki gihe singifitiye ubushobozi, reka nshake uwamfasha cyangwa uwo twafatanya gushaka umuti w'icyo gisubizo. Ubwo nabyo birashoboka kandi bibaho, ariko iyo utabikoresheje, iyo udahagurutse ngo wowe ushake uwo mwafatanya kugira ngo mukemure ikibazo cyakurenze, nacyo ubwo wa muti utahaye cya gisubizo cya kibazo wari ufite. Ibyo rero ubundi abantu bavuga RPF cyangwa bavuga andi mashyaka cyangwa bikajya muri politike gusa, politike ikaba rwaserere, bikaba ibintu bimwe. Politike yo numva ya RPF ni uguhangana n'ibibazo tugashaka ibisubizo, nta yindi politike. Politike y'ibinyoma, yo guhimba, yo kubeshya, yo gushakisha uko watirisha, bimwe mwita gushushanya rimwe na rimwe, ibyo biguha ibindi bibazo, ntabwo biguha ibisubizo, byongera ibibazo ku byo wari ufite. Ikindi nacyo uvuga ngo no mu mibanire uko tubaho hagati yacu cyangwa se hagati yacu n'abandi, ndavuga u Rwanda n'abandi, nujya gufatanya n'abandi urabanza wowe ukumva ikikurimo ufite n'iki wowe utanga, kugira ngo uhuze n'icyo undi atanga, mwese mubigiremo inyungu, ari wowe ari n'undi mufatanyije. Hari ikibazo rero gikomeye cy'amateka yacu, amateka y'u Rwanda cyangwa se amateka muri rusange ya Afurika. Iteka dusa nk'aho twebwe ntacyo dufite dushyira ku meza ngo dusangire n'abandi. Duhora dushaka ko abandi bagira icyo bashyira ku meza, twe tukaza tugasangira nabo. Rwose hari politiki imeze ityo, imaze imyaka n'ibintu birebire cyane. Niba ushaka uwo mufatanya, uwo mwakuzuzanya, gira icyo shyira imbere nawe uvuga uti reka twuzuzanye. Ni nacyo cyatumye mu mibanire yacu n'ibindi bihugu n'ibindi bice by'isi duhora turi abo kugabirwa, gufasha, kuzanuka. Rwose twemeye umwanya wo kuba turi aho, ntabwo ari ikibazo uzabaza abandi nabo bafite izo nshingano. Iyo udahereye aho ngo wivure iyo ndwara wowe, wibaze wishakemo ibisubizo by'ikibazo ufite, nta wundi wabikuvura. Iyo ndwara tugomba kwivura nk'abantu, nta wundi wayituvura.
niba utuzi inshingano wahawe uko bikwiye inshingano ufitiye igihugu, ingaruka zabyo zo zirahari kandi ziri no kuri wowe. Indwara wavurwa n'abandi ni ikibazo ushobora kuvuga uti ariko iki gihe singifitiye ubushobozi, reka nshake uwamfasha cyangwa uwo twafatanya gushaka umuti w'icyo gisubizo. Ubwo nabyo birashoboka kandi bibaho, ariko iyo utabikoresheje, iyo udahagurutse ngo wowe ushake uwo mwafatanya kugira ngo mukemure ikibazo cyakurenze, nacyo ubwo wa muti utahaye cya gisubizo cya kibazo wari ufite. Ibyo rero ubundi abantu bavuga RPF cyangwa bavuga andi mashyaka cyangwa bikajya muri politike gusa, politike ikaba rwaserere, bikaba ibintu bimwe. Politike yo numva ya RPF ni uguhangana n'ibibazo tugashaka ibisubizo, nta yindi politike. Politike y'ibinyoma, yo guhimba, yo kubeshya, yo gushakisha uko watirisha, bimwe mwita gushushanya rimwe na rimwe, ibyo biguha ibindi bibazo, ntabwo biguha ibisubizo, byongera ibibazo ku byo wari ufite. Ikindi nacyo uvuga ngo no mu mibanire uko tubaho hagati yacu cyangwa se hagati yacu n'abandi, ndavuga u Rwanda n'abandi, nujya gufatanya n'abandi urabanza wowe ukumva ikikurimo ufite n'iki wowe utanga, kugira ngo uhuze n'icyo undi atanga, mwese mubigiremo inyungu, ari wowe ari n'undi mufatanyije. Hari ikibazo rero gikomeye cy'amateka yacu, amateka y'u Rwanda cyangwa se amateka muri rusange ya Afurika. Iteka dusa nk'aho twebwe ntacyo dufite dushyira ku meza ngo dusangire n'abandi. Duhora dushaka ko abandi bagira icyo bashyira ku meza, twe tukaza tugasangira nabo. Rwose hari politiki imeze ityo, imaze imyaka n'ibintu birebire cyane. Niba ushaka uwo mufatanya, uwo mwakuzuzanya, gira icyo shyira imbere nawe, uvuga uti reka twuzuzanye. Ni nacyo cyatumye mu mibanire yacu n'ibindi bihugu n'ibindi bice by'isi duhora turi abo kugabirwa, gufasha, kuzanuka. Rwose twemeye umwanya wo kuba turi aho tuganya, dutegereje uwatugoboka, tuganya dutegereje uwatugoboka.